umwami ahe umugisha iriherezo ry'umwaka turimo twuzuye amashimwe kandi Imana ihe umugisha uyu mwaka imbere hamwe natwe mundire mbabwire iki kintu kugaruka k'umwami kuzaba mu gihe cyagenwe kandi nta muntu n'umwe uzi umunsi cyangwa igihe ariko muziko dufite umutima muri twe uhora utubwira uti birashoboka ko ari igihe cya nyuma birashoboka ko icyo ari cyo gihe cya nyuma shize mweru narindi mu biro ndi kuririmba maze hanyuma ndavuga umutima wanjye ni mwami dore umwaka mushya wa 2024 uri imbere yanjye ndangije mpita ndirimba akaririmbo kavuga ngo ushobora kuba ari umwaka wa nyuma ushobora kuba umwaka wa nyuma bene data na bashiki banjye nta muntu ubizi ariko byashoboka byashoboka ko ubuhanuzi bwose bwa bibiliya bwarasohoye ndetse n'ubu ngubu niba biri kubera mu burasirazuba bwo hagati byose biri mu ntambwe yabyo ya nyuma byose bikwegera imbere.